Ndabashimiye cyane kandi mbahereje ikaze bakunzi ba Stone TV Show. Uyu ni wa mwanya w'inkuru yanyu mukunda muri benshi. Urudashoboka, episode ya 59. Dusatira ku musozo w'iyi nkuru. Jyewe nitwa Dodoschenko. Ushaka ko tukwandikira inkuru, ndetse tukanayiguha, irikodinze neza, nyandikira kuri TikTok, nitwa Dodoschenko. Instagram ni Dodos akarongo ko hasi Chenko. Facebook ni to Dodos Chenko. Kanda subscribe kuri Stone TV Show kugira ngo finali y'iyi nkuru ntizagucike, no kugira ngo n'izindi z'ubutazi zitazagucika. Niba ushaka ko dukora season ya kabiri y'iyi nkuru, bitwandikire muri comment, tuzakurikiza icyifuzo cyawe. Niba kandi ushaka ko dukora n'iyindi nkuru, nabwo twandikira comment ubidusabe, tuzakora icyifuzo cyawe. Reka dukurikire episode ya 59. Duheruka imyitozo y'ubukwe yari imeze neza, n'iminsi irimbanyije igeze kure. Nusubu noneho bigeze, umunsi w'ubukwe si ubu nturagera? Reka dukurikirane inkuru. Iminsi yari yicumye, bigeze ku wa gatanu mu gitondo. Imyiteguro y'ubukwe nayo yari igeze kure, irimbanyije. Bakubita hirya hino, bakora ibishoboka byose ngo ubukwe bwabo buzabe busa neza. Ibyo babarangiye byose babikoresha, ibyo bababwiye byose ko bishobora gutuma ubukwe bugenda neza, nabyo bakabikoresha. Aho bababwiye ubukwe bushobora kubera bugasa neza, bakajya kuhasura naho bakareba uko bimeze. Mbese bari gukora ibishoboka ngo ubukwe bwabo buzatahe kandi busa neza. Kevin ndetse na Ivan nibo bantu bakomeje kuzenguruka mu bintu byinshi, ubona ko barashyushye cyane mu mutwe kubera ubukwe. Amatelefoni ya buri kanya, ama SMS bababwira ati ibi n'ibi byabonetse, ibi n'ibintu biraboneka. Bababwira ati aha n'aha mwahasura mukareba ko ubukwe bwanyu mwabukorerayo bikagenda neza. Abandi nabo ati ibi n'ibi byo kurya ni byiza cyane mu bukwe, wumva ko imipango y'ubukwe ari myinshi cyane. Bajagaraye bose, Denise na Karine bo bari bagiye mu rugo rwo kwa Denise. Denise yagombaga kwitegura ubukwe ari iwabo, pana kumva ko ari hahandi yabaga. Nk'umukobwa rero bagomba kuba ari iwabo, bari kumugira inama, bamuha impanuro. Ariko si ariyo wenyine, kuko na Karine barajyanye nabo. Amaraporo menshi bayakirira ku matelefone. Kevin ahamagara buri kanya, Ivan agahamagara buri kanya, bababwira bimeze gutya, tubonye ibi ngibi, tugiye gushaka ibi ngibi, tugiye kurebera ahantu aha ngaha ko byagenda neza. Amaraporo menshi bari kuyahabwa kuri telefone. Denise na Karine nabo bari mu rugo rwo kwa Denise. Karine: Sheri, uzi ko ubukwe bwageze? Uri kubyumva ute ko ufite ubukwe ejo mu gitondo? Yewe w'Imana we, ako sha nibe nawe ugiye kwikorera ubukwe? Denise: ubukwe ko bwageze sho, bwageze, ariko ndi kumva shaho ari ukuntu mfitemo ubwoba ukuntu. Ako nawe uzabukora, ndabizi, nitumara gukora ubwacu. Umva, Kevin nawe ashobora kubireba akumva nyine ka gashyari keza karaje, nawe agahita butegura, tuzanabimupangisha nawe ategura ubukwe. Ariko ubukwe buraryoha, najyaga mbona ukundi wa bashuti bacu bajya mu bukwe bagakora ubukwe bwabo, nanjye ndawo nabutashye, nkabona ashaka ukuntu ari byiza, nkavuga ati si ubu ngiye ubukwe bwanjye buzagira ryari, cya none birageze. Karine:
Shaho ahura n'iki? Njyewe noneho mbasa njye warebye bwa mukuru wanjye. Nahise numva atari njye uzakura. Nahise numva nanjye ninze kubona umukunzi ngo mpite mbukora. Ako nyine n'ubwana bwari burimo. Barakomeje baraganira. Kevin ndetse na Ivan nibo baracyari ku myiteguro birukanka ku bintu byinshi. Ibintu byose barashaka kubitunganya haraura amasaha make cyane. Kuko byari bimaze kugira kwa gatanu mu masaha y'igicamunsi. Kevin ati, bro, urabona ko ubukwe burejo harabura amasaha atageze no muri cumi nangahe, siko atageze no mu icyenda. Ariko buri ibintu byose, ariko ndabona igihe ibintu byose byarabonetse, abasigaye twa tuntu nyine tuba turi gukorerwa kuri tele. Ivan, ikigaragara cyo akazi kabaye kenshi bro, kandi twagakoze neza, ndagushimiye. Ibintu byinshi byo kwitegura byo byarateguwe, urabona ko byabonetse. Ibintu wa mugani bisigaye ni twa tuntu dutoya nyine tubera kuri tele, hanyuma tukitegura umunsi w'ejo. Tuma mfitemo akantu k'ubwoba, ariko nyine ngomba kwihagararaho nk'umugabo, si byo se? Bahise bahoberana kubera akazi karenze bari bamaze gukora, maze bategereza umunsi w'ejo w'ubukwe. Aha, imyiteguro bakaba barayisoje. Baricaye bategereje ko urushinge rukomeza kubara kubigere ku munsi nyirizina mu gitondo w'ubukwe. Nanjye babwira ngo nanga episode ya 59 irangiriye. Bakangurire gukurikira episode ya 60 finale ya season ya mbere y'iyi nkuru yacu. Niba wifuza ko twakugezaho season ya kabiri iyi nkuru yarakuryoheye, twandikire muri comment, tuzakurikiza icyifuzo cyawe. Ikindi kandi ushaka ko dukomeza n'iyindi nkuru yindi itandukanye n'iyi ngiyi, nabwo twandikire muri comment, tuzakurikiza ibyifuzo byanyu, kuko tuba tugomba gukora ibyo mushaka. Nimutwandikira amakomenti y'ibyo mushaka, tuzayasubiza kandi dukora ibyo mwadusabye. Jyewe wandika izi nkuru uzibagezaho, nitwa Dodos Chenko, ntuzacikwe na finali.